navuga ko ntiwagenze neza kuko nari mbishaka kubera yuko umwe umuyaga mwinshi uteye ubwoba ku buryo wakomerera ku igare ngo njugunye hakurya y'umuhanda nanonaga ndwana n'umuyaga ariko igihe mbonye umuhanda intego no kwisozaho kuko nsigaye kuba ndi gufokasinga ntantekerezaho cyane ejo n'ejo ni mu minsi ebyiri isigaye njya kwitegura bihagije tebe ko hari icyo imana yakora kubera yuko twese tuzaba twibumbiye hamwe nk'amakipe yose yitabirira isiganwa hariya aho uwari we wese azishaka bazaba barebana nk'abakinnyi bakomeye ubwo natwe tagitike yacu nitwe tuziho ngo twarangije kuyitegura ukuntu tuzayikina kubera ko harimo amafomenti kandi akaba ari amarapu menshi tuzakina tuzi ukuntu twayateguye n'igihe cyo kugira ngo tujye gutsinda bwa mbere mbanje gushima imana yuko umwanya wa kabiri mbaje kuwubona kandi mu by'ukuri ntabwo ari mubi ariko ntabwo unshimishije kuko nk'abanyarwanda twese tuba dushaka insinzi umwanya wa mbere ariko n'umwanya wa kabiri ntabwo ari mubi gusa kuko nyine ni isomo umuntu aba abonye kugira ngo azitegure arebe icyabuze noneho ubutaha azo aziteguye kuba yatwara umudari wa zahabu amahirwe aracyariho kuko kuba zahabu umuntu yayitwara kuwa gatandatu ni rodiresi ndakeka ko abakinnyi bakomeye namaze kubabona abo tuzaba duhanganye nababonye ni ukuvuga ngo ntabwo nacika intege kuba kugeza ubu ntazahora nabona cyangwa se nta munyarwanda wari watwara zahabu ariko turizera ko kuwa gatandatu ni ishyiraniro turizera ko dushobora kuzabona umudari wa zahabu